Ariko ibi byana bikizamuka ntabwo mujya mu bundi. Wariye iki? Wagira ngo wakiri gaburino woto, ntabwo ujya wumva wowe manager, big manager. Oh my God. Umeze ute? Umupeti wawe aranashoboye, gusa biba bisaba amafaranga kubera ko buriya muri ino minsi kugira ngo upeti impano ijye ku karubanda ni amafaranga afatika. Umupeti yaje arambaye, arashaka ko ndamuzamura, kandi indirimbo twakoranye irasha kubera iki yahiye. Umupeti yishinze aba Dore satani. Ubwo rero urumva bisaba gushira nk'amafaranga. Salama muru. Noneho narinje nikwije cyangwa ndagifite uyakora burayi. Akuwe ntabwo ujya wumva, ariko muru kandi nyamuzigo nakubwiye ko uzunzindukira buri munsi. Collabo ya mbere twakoranye byagenze gute? Ntabwo waflopinze kora wowe ikintu gitera umwaka gusa. Indirimbo yagira views 100 isanzwe, nayo isanzwe igira views miliyoni. Ngo muha collabo wajya ugasaba abandi amafaranga, ndayafise, bafite amafaranga. Hold up. Sumva se ahubwo ikintu cya danger gusa nyine nzaguha dusoje kuyikora uzaba uya Urashize niba none. utayafite mbere ugenda ubyihorera, kandi sinzagusharinga, uzamara gusharinga. No, no, no. Ko uzi ko turi inshuti kandi uzi ko wantanze kuzamuka, ubu umfashe tugakora akaririmbo nanjye nkizamukira. Ubu se byaba bibaye nabi? Bwa mbere warambwiye ngo naje ngo nambaye nabi, ngo sinzi umusitari. Ku kano kanya naje natezeho n'udufime, naje nambaye. Ibyo kuzamuka kwawe se jya birandeba, uzuvunike ko natwe twavunitse. Urayama nutayama kwa nyoko. Turashize none. Ubwana bwo mwino mbisi ko murazamuka muza mugira ama views miliyoni, twe turi aba legend twarazibuze. Hasi nzane manager mwivuganire. Manager wawe? Okay, nta kibazo, sawa, kandi amuzane. Ariko ibi byana bikizamuka ntabwo mujya mu bundi. Wariye iki? Wagira ngo wakiri gaburino woto, ntabwo ujya wumva wowe manager, manager. Umeze ute? Umupeti wawe aranashoboye, gusa biba bisaba amafaranga kubera ko buriya muri ino minsi kugira ngo upeti impano ijye ku karubanda ni amafaranga afatika. Umupeti yaje arambaye, arashaka ko ndamuzamura, kandi indirimbo twakoranye irasha kubera iki yahiye. Umupeti yishinze aba Dore satani. Ubwo rero urumva bisaba gushira nk'amafaranga. Tworoshye ibintu. Urifuza amafaranga angahe kugira ngo umuhungu wanjye umufashe impano ye igere aho ashaka? Wapi, ntabyatara kujya kwa Element ukamwishyura imyaka iyo 2, ubona indirimbo nkazikora tugakorana, umupeti akaba hit. Ariko icy'ingenzi indirimbo zigomba kujya kuri channel yanjye. Ariko ugira ikibazo cyo mu mutwe. Njyewe nishyure producer, indirimbo zikozwe zijye kuri channel yawe? Ntabwo uzi ko muri ino minsi bisaba kwigira ikigogi kugira ngo ube umusitari? Dore ye urambwira ngo nabaye ikigogi ntarakuzuza amafaranga kugira ngo nzajye kuri kodinga mu ndirimbo y'iki kigogi y'uyu muririmbyi wawe, nayo kugira iki kuyisharinga kandi izajya n'iwanjye. Ariko uzi ko wa mugani muri showbiz muri iyi minsi ari ukwigira ikigoryi ariyo gahunda. Amafaranga ushaka nangahe se wa kigoryi we? Shahuri n'akagome. Ko sha ko kubwiye ko muri showbiz ari ukwigira ikigoryi kugira ngo ugafate nkabona wigize umusazi. Ntabwo ari ukwigira agenda iwe, hajya umusazi azi ubwenge. Nta bwenge abazi. Ikigoryi? Nacyo ntabwo kiba kizi, kiba kibuze ariko kijijishije. Kiba kibuze ikijijishije. Kugira ngo ikigoryi bisaba kwijijisha, ko mbona wigize umusazi. Ndi umusazi wijijishije. Ubwo ntabwo rero ntabwo ukenewe. Uzanye nuza yawe se muri showbiz wowe? Akitwa creativity. Uzanye creativity yawe. Akavava, akajuwayezi, twese natuzanye, naduhurije hamwe. Uba byitwa hajya Imana ebyiri zitwa ngo iki? Creativity ebyiri bayitwa two shot. Bazita Tundiri. Creativities. Huh? Creativities. None ugiye kuba amafaranga kandi igihe naje kuri Ntabwo creativity. nahereza, ntabwo namuha amafaranga y'ikigoryi y'umusazi umeze nkawe. Oya, ntabwo ndi Ahubwo uzi ko umusazi. ibyo yavugaga ari byo. Ntabwo ndi umusazi, ikigoki cyawe uri nakago ifite indirimbo. Uzi indirimbo none nanditse? Akusha, urabona nzagukuramo inyungu wowe cyangwa ugiye kumpobera? Oya, jye ubundi uzabanza mbe umusazi, dukore collabo na Murundi, indirimbo tuzakora ya Ese mbere. urabona hari aho uhuriye na Murundi? Yakubwiye ngo iki? Ngo bisaba kwigira umusazi cyangwa se? Yavuze ikigoryi, ntabwo yavuze cyangwa. Ikigoryi. Yavuze ikigoryi. Ikigoryi nicyo musazi. Reka, nta musazi ubwenge none n'ikigoryi byose bari ibisazi. Njyewe mfite indirimbo y'Imana ihimbaza Imana, mbwire ngo akacapera na Murundi avyumvireho, ame collabo yishimye. Huh? Iyo mana yamaye byose, yangabiye, ndayishima. Ariko uri kuza N'umukate. Kunyapproachinga ukuntu wambwiraga. Huh? Uri kuza kunyapproachinga ukuntu wambwiraga. Mbwira ko ngiye kuririmba indirimbo utimbo tw'Imana. None se ubwo ngubwo iryo jwi urumva ryari hari ahantu ryakugeza? Oya, ariko mvuge muri Nta hantu base. ryakugeza. Mvuge muri base, je mpogoze. Hogoza, ceceka. Ceceka. Urakoze, muramuke we dutahe. Bose. Bose iki? Muri wa mbere manager, ubwo budogo bwanyu ujya mubujyana, abanza ujya kwiga kuririmba. Sha, twumworohera ndetse nitwuma mama yangu.